Raporo iragira uti makumyabiri b'igisekere cya Congo FARDC mu mirwano ibaye aka kanya hagati ya M23 ndetse n'igisekere cya FARDC. Abasirikare makumyabiri bamaze gupfa, usibye ko hashize iminota 30 ibyo aribwo bitangajwe. Nyuma y'iyo minota 30 nabwo haragaragara indi raporo, ariko birumvikana iraza kugaragara. Nona makumyabiri bo bamaze kwasiga ubuzima b'igisekere cya Congo FARDC. M23 none ibyikoze ni ibiki? Ndagira ngo umwibutse nyuma yo gatoya, ndagusubiza inyuma ho gatoya. Hagana mu gitondo Leta y'u Rwanda yerekanye intwaro zikomeye n'ubundi zigomba gufasha kurwana mu gihe igisekere cya Congo FARDC gishaka kwinjira mu Rwanda hafi ya gare ya Rubavu. Gusa nonaha M23 binikoze na mabara ku butaka bwa Congo n'ubundi ku kibuga cy'imirwano. Nibisanzwe kugira ngo tuguhe ikaze, tugusaba akantu gatoya, n'ubundi no gukanda subscribe anga kuna Sha TV show kugira ngo n'ubundi umunsi ku munsi mu biganiro amakuru meza tugenda tukugezaho gatanu ku kandi ujye ubasha kuyabonera ku gihe. Nona aya ni amakuru akiri update, ngira ngo twumvire hamwe by'umwihariko ku Nasho TV show niho honyine ushobora gukura amakuru meza kandi yizewe rwose. Nakubwira ko kuri ubu aya makuru tukimara gucukumbura neza, tuba dufite abantu bajye baduha amakuru bahatuye n'ubutumwa bwabo, turaza kugenda tukumva ibyo bagiye bavuga. Gusa nona nakubwira ko kugira ngo ukore subscribe na kindi kintu bigusaba usibye kureba aho ngaho handitse sabu cyangwa se subscribe bite n'ururimi urimo, ubundi nanjye ngakugezaho iby'aya makuru agezweho kano kanya, ku buryo uri kuvuga ko abantu benshi baje gusiga ubuzima muri uru rugamba. Birumvikana indege za kajugujugu z'igisekere cya M23 nizo zibikoze. Niba uri mushyashya kora subscribe, niba nawe usanzwe ukurikirana ibiganiro byacu ukaba utarayikora urasabwa kuyikora kano kanya, kugira ngo umunsi ku munsi tujye turushaho kubana uwo waramaze gushyira itafari ryawe ahangaha. Wayikaze muri aya makuru ubundi ngubwire ibiri kuvugwa hirya no hino. Akazi kanjye nk'ibisanzwe ni ukukugezaho ibyo amatwi yawe atigeze yumva nkabikumvisha n'ahandi hantu byaca usibye ku Nasho TV show. Nona gwaikaze, nona mu gihugu cya Congo cy'umwihariko kuri perezida wacyo ari mu makuru akomeye ko rwose nta gushidikanya inyeshyamba za M23 zigomba gufata uyu mugi wa Goma. Nkurikije ibyo ndi kubona n'iby'intambara naho urugamba rugeze, kubaza umugi wa Sake uracyafitwe n'inyeshyamba za M23 ngaho za Minova zarafashwe nibakizivuga ko zikiri ku butaka bwa Congo. Nta gushidikanya abaturage baragira uti iki gihugu cya Congo gishobora kuba kigiye kuyoborwa n'abaperezida babiri, kuko uyu mugi wa Goma numara gufatwa ushobora kuzagirwa ibirindiro cyangwa se umujyi mukuru w'izi nyeshyamba za M23 w'iki gihugu. Kuko nta gushidikanya biri kuvuga ko uku kwezi kutarashira M23 tarakandagira ku butaka bwa Congo by'umwihariko mu mujyi wa Goma itarawukacira, kuko intambara zo zakomeje kugenda ziraba intambara. Kwa gana saa 8 rero nibwo izi nyeshyamba za M23 zumvikanishije amasasu mu mujyi wa Sake hirya gatoya. Ku bahazi n'abajya kurangura babaho ngaho baguha ubutumwa, gusa twe natwe tuba twabukogejejeho biciye ngaho ku Nasho TV show. Birumvikana intambara iregereje, kuko uvuye ahangaha Igoma kwerekeza aho intambara iri n'amafaranga 250 y'amanyarwanda mu modoka ukabugeza intambara iri, usibye ko ibiri ahantu mu navuga ngari nko mu kibaya, kuko bivugwa ko atari mu kibaya amasasu yakabaye agera mu mugi wa Goma, ariko kubera ko aho babarwanira ari mu kibaya kandi umugi wa Goma nka navuga ko ahuri na intambara iri hasa nateruye. Ntabwo byakunda rero ko amasasu yagira muri uyu mugi wa Goma.
kubera ko usibye nibyo M23 nagi igamije kwica abaturage. Uko yo mubyivuga ivuga ko igamije mu kuba yacungura umuturage uvuga Kinyarwanda nk'uko n'ubundi komeza kugenda biyemezwa nabo babishimangira. Kuri no mpamvu ino nambara Sultani Makenga agira uti maze kurwana imyaka 25 sinzasubira inyuma nabonye ibyo nshaka kurwanira. Usibye ko nawe wifuza ko intambara ihoraho, natwe twifuza kujya mu miryango yacu cyane ko tuyifite. Ibitangaje nuko Felix Antoine Tshisekedi ibyaba byose yamaze kwemeza ko na kunegosia hagati y'ibyihebe bibarizwa uburengerazuba bw'iki gihugu. Byumvikana Felix Antoine Tshisekedi bite n'ububasha yahawe n'ibisirikare bye bitandukanye, ingabo za SADC ndetse n'ingabo z'u Burundi wazarendo, bagira uti tuzashyira umwanzi kandi azava muri iki gihugu. Nubwo na gahunda afite yo kuvamo, ariko wumva ko rwose nta gushidikanya inyeshyamba za M23 ko ibyo zirwanira ari ukuri nk'uko Perezida Paul Kagame abivuga. Akemeza ko ibyo M23 irwanira ko ari ukuri kuri ubutaka bwa Congo. Ese niki wumva M23 yagakoze? Yakaretse urugamba cyangwa ahubwo yakongera imbaraga? Ku bayobozi bakuru basobanukiwe na politiki baragira uti M23 irwanira ukuri, ahubwo leta ya Congo yakicaranye mu biganiro n'izi nyeshyamba nk'uko byigeze kugenda, amasezerano agasubikwa bakajya mu biganiro, ahubwo noneho nyuma yaho bakagira icyo bageraho bagasubukura amasezerano bari baragiranye na mbere ya hose, kuko nabo na gahunda bafite yo gusubira inyuma nk'uko byakomeje kugenda biravugwa. Kuko nimaze gufata uduce tugira nko muri tune, asigaye ni Goma honyine, ubundi leta ya Congo ikamanika amaboko. Kuko yemeze neza idashidikanya ko mu gihe bamaze gufata umugi wa Goma bazerekeza i Kinshasa, nyuma yuko n'ubundi bashaka guhirika ubutegetsi buriho bagashyiraho ubwabo cyangwa se bakanegosia. Ibintu bakeneye ntago ari ugufata ngo bahirike ubutegetsi bayobore nabi, ahubwo ni uko berekana ikijyanye n'abaturage babamo n'ubundi hari za Masisi bavuga Ikinyarwanda, nyamara bavukiye inaha, byemezwa ko rwose bahoterwa n'izi nyeshyamba zina ndetse n'abasirikare ba FARDC. Birumvikana abantu nanone bica aba baturage n'abasirikare bitwa FARC bahoze n'ubundi ku ngoma yari iri mu Rwanda twita ibigarasha, bagize uruhare muri Jenoside yakorewe Abatutsi 1994. Abo nibo leta ya Congo iri kwifashisha kugira ngo batsembe inyeshyamba za M23 ndetse n'igihugu cy'u Rwanda bamaze kwerekezaho amasasu. Kuko ubushoturanyi buhari nibyerekana ko leta ya Congo ishaka intambara ku gihugu cy'u Rwanda. Reka ngubwire ngo nona indi raporo iri buze icyonzi cyo irabivuga ko ari abasirikare 1000 bamaze gupfa b'iki gisirikare cya Congo M23 yajije, kandi iri kuvuga ko nta gahunda ifite yo gusubira inyuma habe n'imwe usibye kumvikana hagati y'ibihugu, kuko M23 bisigaye barwa nk'igihugu kuko isigaye ihanganye n'ibihugu bitandatu byose ku bisirikare. Ni nayo mpamvu ivuga ko gahunda yo gusubira inyuma yo leta ya Congo izayibagirwe, kuko yamaze imyaka 8 isaga n'igice mu myitozo. Ibyo rero igashimangira igira uti na gahunda n'imwe yari yo gusubira inyuma, tuzarwana kugeza ku munota wa nyuma. Reka ngubwire ngo uri agaciro cyane nk'ibisanzwe raporo na kugezagaho niyo ngiyo. Ni ukuvuga ko abasirikare bo bapfuye. Kora subscribe nonaha kugira ngo andi makuru cyangwa se n'ibindi biganiro biri buze kuza tuze n'ubundi kubikugezaho gatanu ku kandi. Birumvikana uduce twagiye dufatwa twose uratuzi,
nukora subscribe ushobora kuza raporo wenda na ukaza kubibonera kugiye nk'amakuru tugenda tukugeza umunsi ku munsi kangubwira ngo uragaciro cyane ciao ciao.